Miss Mutesi Joly wa undi musanzwe mumenyereye muri Miss Rwanda nkuko agenda ayibagezaho cyane yakunze kugaragara ari umujaji muri Miss Rwanda ngo yaba agiye gutegura Miss East Africa. Iyi rero Miss East Africa nayo asanzwe ayibarizwamo ariko ntago yayiteguraga wenyine yayiteguraga ari kumwe n'abandi bagiye batandukanye harimo uwo twizi witwa Rana Karista w'umutanzania kuko yategurirwaga mu gihugu cyacu cy'abaturanye cya Tanzania. Ubu ngubu rero Miss Joly nagagarutse aje gutegurana iyi Miss Rwanda n'uyu mutanzania ahubwo aje ari nka boss mukuru wa Miss East Africa. Nabwo aje gutegura iyi Miss East Africa nkuko yakoranaga na Rana ahubwo aje ari nka boss wayo umukuru. Miss Mutesi Joly rero yagaragaje yuko gukorana na Rana byamubereye imbogamizi cyane cyane yuko uyu mukobwa w'umutanzania rwose atari umwizerwa habe na gatoya cyane kuko ngo bagitangira gukorana Miss Mutesi Joly yabonaga uyu mukobwa atari umwizerwa akababona yuko bitaba byazagenda neza rero akabashimishijwe nuko agiye gutegura iyi Miss East Africa wenyine. Ibi ngibi ngo yatangiye kutizera uyu mukobwa Rana bakoranaga ubwo uwo bita Shanita yatsindaga amarushanwa ya Miss East Africa ariko ni nahabwe ibyari byasezeranijwe yuko ari byo azaba ahabwa. Ibi ngibi rero byaje kugaragariza Mutesi Joly yuko atazakorana neza n'uyu Rana w'umutanzania. Ibyo ngibyo rero byaje gutera leta ya Tanzania nayo ubwayo yaje kubyivangamo iza guhagarika uyu mukobwa witwa Rana. Uyu Shanita akaba avuga yuko agomba kurega uyu Rana cyangwa se company bita Rana Events yateguraga uyu Miss Mutesi Joly nayo yakoranaga nayo aho Mutesi Joly yarafitemo imigabane igera kuri 49% naho uyu mukobwa Rana yarafitemo imigabane igera kuri 51%. Ubu ngubu rero Rana abakaba baramukuye muri iri rushanwa. Itegeko rya Tanzania rigaragaza yuko iyo hari umushabitsi uje gushakira amafaranga mu gihugu cya Tanzania agomba kugira imigabane mikeya kurusha uwo bafatanyije uwo mu gihugu cyabo cya Tanzania. Ni muri ubwo buryo rero Mutesi Joly yarafitemo imigabane mikeya kurusha uyu Rana. Uyu Rana rero ubwo Tanzania yamuhagaritse undi ufitemo imigabane myinshi ni Mutesi Joly rero niwe uwo yavuzwe yuko agomba gutegura iyi Miss East Africa. Ariko Mutesi Joly yavuze yuko agomba gutegura Miss East Africa ari uko Shanita yabonye ibyari byarasezeranyijwe harimo imodoka n'ibindi byose bagenda baha aba Miss nkuko musanzwe mubizi. Mutesi Joly nawe yatangaje yuko agaragaza amarangamutima yuko iyi Miss East Africa azayitegura yishimye kuko azaba yisanzuye kandi akayitegura neza cyane mu bunyamwuga dusanzwe tumuziho. Reka rero tumwifurize amahirwe n'imigisha yo gutegura iyi Miss East Africa n'abakobwa b'u Rwanda bakaba bashobora kuzigaragaza cyane hara mu gihugu cya Tanzania aho izagenda ibera kandi tubifurize amahirwe masa yuko byabagendekera neza. N'umukobwa wacu Joly ni umukobwa mwiza cyane muhamo w'umubona aho ngaho ku mafoto ayitegure neza kandi akomeze azamure ijwi ndetse n'izina ry'igihugu cyacu cy'u Rwanda.